Bite wa mugabo we? Komera. Nta gukomera, nta gukomera. Mbese wabaye iki? Ubu mvuye gutangiza umugore ishuri. Uriya ungana kuriya? Apu, umugore mujyanye mu ishuri, mujyanye None se kwiga. Umujyanye kwiga byagenze gute? Umva rero gawiri, hari umuzungu wari inshuti na papa. Papa ahita nconnecta n'uwo muzungu. Araje ayoboza, araza ayoboza, araza ayoboza, pafu! Iwawe? Ni iwanjye. Asanga ntahaba. Agezeyo atangira kubaza umugore ati: "Comment allez-vous?" Umugore wawe? Umugore aramubwira ati: "Uwo mugabo ntaheruka inaha." Ubwo yari azi wenda ngo ni umugabo ngo wadusakariraga. Amubaza Igifaransa? Amubaza Igifaransa, avuga ati: "Uwo muntu utarevu uvuga ntaheruka inaha, cyokora yaradusakariye turamwishyura aragenda." Umugabo ati: We, Monsieur Maurice. "Kwiyi." Umugore biranga. Umugore biranga, aribwo ngo yari arimo amubaza aho ngo nagiye. Aho uri. Biramunanira umugore. Hanyuma? Uwo mugore ati, umuzungu ati: "Wambabariye ukampa amazi?" Donne-moi du lait. Ngo mpa amazi. Umugore sinzi ukuntu yagiye kujya kuzana umuhinde, aravuga ati: "Iki ni igisambo." Oya, oya. Abaramamagaye. Umugore? Umugabo, umuzungu. Umuzungu Umuzungu. araguhamagaye. Arampamagaye. Ati: "Salut, Monsieur Maurice." "Salut, Monsieur Maurice." Nawe urasoma. Ariko rero njyewe mbivana mu Cyongereza nshyiramo mu Giswahili, mu Gifaransa nshyiramo mu Cyongereza gike. Nawe ku rurimi rwawe. Nanjye ariko nyine urumva nanjye ubu mbaye ntangiye. Buriya mwahuye muhobere. Tugana, arambwira ati: "Ndi mu rugo, hasange." Ndamusanga. Ubwo umugore ndamusobanurira, mubwira ibyo ari byo, mubwira ibyo ari byo. Ubwo urumva narasemuriraga umuzungu, nkasemurira n'umugore. Nawe kandi ururimi rwawe nduzi. Umugore aba agiye guteka, kase ntazakubwire. Umugore aratetse, ibintu abyuzuzamo amazi, ibintu birahemye, birapfuye. Ndangije. None se? Ikintu cyakurikiyeho rero, umuzungu ananirwa kurya, umuzungu ananirwa kuvugana n'umugore. Noneho ikintu cyabaye kindi, umuzungu ashaka kwihera umugore wanjye amafaranga yari azanye, ayasubiza. Urabeshya. Ngo nashatse injiji, ahubwo ngo igikenewe si ukumpa amafaranga, igikenewe ni ukujya kuzanira umugore i Burayi. None se wowe? Uwo munsi mfata umugore aka kanya, ndwaye amezi 3, uzagaruke uzuvugane n'umugore wanjye. None se? Fata umugore mujyana mu ntego sikirizi. Icyo ntacyo kukubaza. Hey. None se Maurice, ko tujya tuganira Hey. nkakubwira intego, mvuga indimi zingana? Nagiye kwiga utandeba. Inka menyirira ku muzika. Uvuye he? Mvuye ku ntego sikirizi, najyanye umugore kujya kwiga ururimi, mwigisha no ngo njye no kwiga guteka. None se niba abashyitsi, niba abazungu bansura bakananirwa kurya, abo bene wacu bakananirwa kurya kubera kudateka k'umugore, umugore ntazi guteka, umugore ntazi kuvugana n'umuntu, buriya umuntu ashobora no kuzanira hariya akantu, umugore ntazi gusoma na message, gusoma gutya iyo urundi rurimi ntabwo abizi. Nageze mu ntego, akigera mu ntego amasaha 2, ururimi. Icyemezo ufashe, agiye kwiga Igifaransa, yiga Icyongereza, yiga Oya. Ikinyarwanda. Bandahiye, bandahiye. Ariga, niba anabikeneye ariga gusudira. Oya, ibyo gusudira ni iby'abandi, nzabijyanayo n'abandi bene bacu. Uzi ikintu agiye kwiga? Nabaye mujyanyeyo yiga ururimi, yige no guteka. Guteka? Eh. Ariko yakiga n'ibyo gusuka. Ariko reka banze yige guteka, yige n'urwo rurimi. Gusuka nabyo azabijyamo, ariko nibura guteka byari bingeze kure, ururimi. Ariko sha, umuzungu yaranzaniye amafaranga yashubije kubera kugira umugore utari. Intego Skills Academy rero, Oya, barakwigisha gusuka, bakwigisha kogosha, bakwigisha gusudira, bakwigishe gukanika, bakwigisha amategeko y'umuhanda, urabyumva? Bakwigisha indimi, mvuze langue. Ururimi si rwo rwankozeho se? Umuzungu yasubijeho amafaranga. Gahunda ni imwe. Fasha iyo telefone, fasha iyo telefone. Rebamo nimero yanditseho intego kangahe? 079. Aha. 079. Oh, 69. 44. 64. 3. Iyo nimero nkubwiye. 0796944643. Muri mvuga amagambo make urabizi. Intego. Iyo nimero, niba uyifite ufite byose. Bahereye Barija mu karere ka Nyagatare, barakwigisha umwuga mu mezi 6. Ibyo byose nakubwiye, guteka, gusudira, amategeko y'umuhanda, indimi, ibi byose mu mezi 6. Allô chérie, comment allez-vous? Watangiye kukivuga, watangiye, umugore atangiye kukivuga. Aya agikuye. Mu ntego, umva, umugore uzi ko arimo kuvuga Wowe. Agafaransa. Reka zi, reka zi. Gahunda ni iki? Gahunda ni intego. Icyemezo ufashe nicyo kizima. Ashaka kugira Wabaho. umugore w'injiji byari bigenze. Ariko harya ni wowe wandagiye mu ntego? None. Hoya, niba ari wowe, reka mbe nguhaye hoya ngaye. Oya, unywa agacupa, unywa agacupa. Intego, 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 ndagiye, tugende.